Bana b'Imana, mukurikije ijambo ryayo muri aya masaha, ndabaramukije mwese, mugire amahoro y'Imana. Sabato nziza. Ntegereje kubona ko munsubiza kugira ngo umenye ko murimo mwumva tujyanye. Amena. Ndabona harimo abamaze kunsubiza bigaragara ko barimo bumva. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Muri uyu mwanya mwiza tugiye gusangira ijambo ry'Imana, reka mbanze mfata akanya ko gushima. Nshimire ababyeyi ari Grace wadufashije mu gutangira isabato, igishitigisho cyiza, kandi ntekereza ko n'ubundi njye nawe twenda guhuza icyerekezo, kubera ko insanganyamatsiko yigishijeho isa niyo nanjye ndi bwigisheho, gusa itandukanye no kuvuga ngo uruhare rw'umubyeyi w'umumama cyangwa se w'umugore n'uruhare rw'umubyeyi w'umugabo. Rero n'ubundi abo bose usanga inshingano bafite yenda kuba imwe, nubwo yenda hari aho usanga iyo umwe isa nk'iyizimbye kurusha iyindi, ariko ndamushimiye kubw'icyo cyiza yigishije. Imana imuhe umugisha. Reka nshimire rero na Rodi nawe wadufashije mu cyigisho kimaze gutambuka. Mva kimwe mu bintu namaze kubona ni ikigeragezo gikomeye kubigisha gutegura insanganyamatsiko ziremereye kuriya mu bintu umuntu ari buvugeho isaha imwe cyangwa isaha n'iminota irengaho mikeya, byakaba bivugwa nk'icyumweru cyose umuntu agakora mu nguni zose. Rero muraza kwihangana, ni ukugenda umuntu atora duke ahangaha n'utundi duke ahangaha, ni ugutera amatsiko abantu, ubundi abantu bakajya kwiyigira. Ariko dushime Imana yanaduteguriye akagahe keza, Imana ibikoze ihabwe icyubahiro. Rero abayoboye gahunda, ubuyobozi bw'ino platform nabwo bwashimye gutegura gahunda nk'iy'amateraniro, namwe ntabwo twabura kubashima. Imana yabakoresheje, ishimwe cyane kandi ihimbazwe. Muri uyu mwanya rero tugiye kwinjira mu nsanganyamatsiko yacu, tugiye kwinjira mu byigisho byacu muri gahunda yo kuramya. Ndasaba buri wese aho ari kugira ngo abikwiye ku mutima aze gukomeza kudusabira, kuko ntabwo ari kubw'ubwenge bwacu, ntabwo ari kubw'imbaraga zacu tubasha kuvuga amagambo y'Imana dushize amanga, tudahagarikiwe n'Imana. Ntekereza yuko nta musaruro ibyo tuvuga byatanga, abantu basa n'abateze amatwi ariko mu by'ukuri ntabwo imitima yabyakira cyangwa yabyumva. Niyo mpamvu nsaba Imana cyane kugira ngo ibane natwe. Igihe kimwe nari gukora amavuna ahantu turimo twiga icyigisho gikomeye, ndabyibuka ndi hafi kugera ku musozo, Satani yaranteye mu buryo bukomeye, ariko Imana iratabara none mu bundi buryo, ku buryo abantu babonye nsa nk'uwikanga, niba mpangana n'ikintu ngiye narebeshaga amaso y'umwuka ariko cyangwa se niba nta busobanuro natanga. Ariko nabonye uburyo Satani aba atwubikira ashaka kudutsinda ku ruhimbi aho tuba turi turimo tubwiriza, ariko ndeba n'uburyo Imana irwanirira abantu bayo. Icyo gihe byarantangaje kurenza uko nabisomye, ariko mbibutsa amagambo avuga yuko mu gatabo kavuga ngo umumarayika wundi, iyo umuntu w'Imana ari mu murimo w'Imana aba afite abamarayika basaga miliyoni ijana bari iruhande rwe, bamukikije, bamufasha, bamwunganira kandi banetesha imitima y'abateze amatwi. Reka nsabe Data wa twese rero kugira ngo abamarayika n'ubundi banetesha imitima y'abateze amatwi ibazumbye ibyigisho bose, kandi bakomeze kuyobora imitima yacu ari muri uyu mwanya ndetse n'umwanya uzakomeza gukurikiraho, ubuntu bw'Imana akomeze kuba kuri twebwe. Reka rero nongere n'inginga Imana kugira ngo ikomeze ibane natwe kandi ituyobore muri uyu mwanya tugiye kwinjira mu kindi cyigisho. Reka aho turi duhombeke amaso twambaze Imana. Data wa twese, nyir'ububasha, nyir'ubushobozi, nyir'icyubahiro, izina ryawe ryiza kandi ryera rihimbazwe. Mugaragu wawe nciye bugufi ngushimira
ibyigisho byiza byamaze gutambuka kuva dutangira isabato kugeza aya magingo. Gushimira uburyo warinze buri wese mu bari afite izi nshingano, mwahise Satani uburyo bwose yagerageje kutugiraho uruhare, kagwabiza iyi gahunda ntabwo wamukundiye, wakomeje kuba mu ruhande rwacu uraturinda. None muri uyu mwanya dukomeje kuba imbere yawe ngo utumanyurire umutsima w'ubugingo, icyubahiro n'ikibi cyawe. Utugirire neza, utugirire imbabazi z'ibicumuro n'ibyaha byacu biciye mu gitambo cy'i Kaluvari, kuko aribwo twakwakira umugisha wawe gusa. Nuko muri uyu mwanya kuko twizeye imbabazi zawe, uduhe umugisha wawe ari wo mahoro, uduhe umugisha wawe wuzure ubwenge bwacu, kandi uyobora akanwa kanjye, uyobora intekerezo zanjye. Nta jambo mfite ryo kuvuga mu nsanganyamatsiko iremereye cyane yakwigishwa imyaka n'imyaka, ariko wowe uzi neza icyagirira umumaro abana bawe. Ngwino unyobore, ngwino uyobore abateze amatwi n'abazatega amatwi hanyuma y'uyu munsi. Kandi umugambi watumye iyi nsanganyamatsiko zigishwa mu gihe nk'iki ni uko turi hafi gutaha, ndakwinginze kugira ngo rero dufashe cyane, tubashe guha agaciro ibyigishwa, tubashe guha agaciro ijambo ryawe, duhindura uburago bw'ubwami bwawe, nerekana tuzagusanganira n'abana bacu. Uko ni ko gusaba kwacu mu izina rya Yesu Umukiza wacu. Amen. Bavandimwe nkunda, ndifuza kubasangiza icyigisho tugiye kuganira. Reka ndebe niba screen nashyize imbere yanyu murimo kuyibona kugira ngo bimfashe gukomeza. Screen iri imbere yanyu se murayireba? Imana ibahe umugisha, ndabona mwansubije rwose, murakoze cyane. Reka rero dukomeze tuganire ku nsanganyamatsiko yacu ivuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo. Mu by'ukuri nk'uko abambanjirije bagiye babigarukaho, iri ni isomo riboneka mu migani umutwe wa 22 ku murongo wa gatandatu. Aya magambo yavuzwe na Salomo niwe wavuze kumenyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, ndetse agaragaza uburyo kumenyereza ari ugutoza. Nuko gutoza cyangwa se kumenyereza ni imvugo imwe ushobora gukoresha, kandi bigaragara neza ko uko utoje umwana, uko umenyereje umwana kuva akiri mutoya, iyo nzira akomeza kuyikurikiza nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kuko ijambo ry'Imana ari ukuri, ndetse batubwira yuko arinda asaza iyo nzira atayivuyemo. Mu nsanganyamatsiko y'umwihariko ngewe tugiye kuganiraho, ndavuga ngo uruhare rw'umubyeyi w'umugabo ku burere bw'umwana kuva asamwe kugeza agiye kuba umwangavu n'ingimbi. Umwangavu ni ku ruhande rw'abakobwa, ingimbi ni ku ruhande rw'abahungu. Inshingano z'abana zo kumvira ababyeyi ni isabato. Mu by'ukuri nk'uko mubibona, insanganyamatsiko yacu igizwe n'imigabane itatu y'ingenzi. Umugabane wa mbere ni uruhare rw'umubyeyi w'umugabo ku burere bw'umwana kuva asamwe kugeza agiye kuba umwangavu n'ingimbi. Umugabane wa kabiri ni inshingano z'abana zo kumvira ababyeyi. Naho umugabane wa gatatu ni uruhare rw'ababyeyi mu gutoza abana kuruhuka isabato. Ngizo ingingo z'ingenzi cyangwa insanganyamatsiko z'ingenzi zikubiye mu cyigisho kimwe zakabaye mu by'ukuri ari ibyigisho bitatu bitandukanye. Rero ntabwo byoroshye kugira ngo ibi byose umuntu abihuze akurikije amakuru maremare cyangwa menshi aba ari muri buri nsanganyamatsiko, ariko bikeya ijoro ryambashishije kurobanura mu byinshi, nibyo tugiye kuganira. Mpereye ku ngingo ya mbere,
uruhare rw'umubyeyi w'umugabo mu burere bw'umwana kuva asamwe kugeza agiye kuba umwangavu n'ingimbi. Nk'uko iri somo rivuga ngo amenyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo, iboneka mu Migani 22 umurongo wa gatandatu. Baranditse ngo iyi ni imvugo nziza. Aya magambo tuyasanga mu bihamya by'itorero volume ya gatatu paje 135. Amagambo ngiye gusoma niho nayakuye, ntago ari amagambo nitekerereje. Baravuze kuri iri somo ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo. Baravuze ngo iyi ni imvugo nziza. Kumenyereza Salomo avuga yabikubiye mu ngingo eshatu. Iya mbere ni ukuyobora. Kumenyereza Salomo bivuga mu ngingo eshatu. Iya mbere ni ukuyobora, iya kabiri ni ukurera, iya gatatu ni uguteza imbere. Iyo rero Salomo avuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, yobora umwana, rera umwana, teza imbere umwana, ibyo uko ari bitatu nubihuriza hamwe, uwo mwana azabikuriramo asaze atabivuyemo. Kugira ngo ababyeyi n'abarimu bashobore gukora uyu murimo, ubwabo bagomba gusobanukirwa n'inzira abana bakwiye kunyuramo. Aya magambo nyiga yarantangaje. Bavuze yuko igihe cyose abasore n'inkumi bashaka gushakana bemeranyije kubana, ngo igihe cyose batarasobanukirwa n'uburezi nyakuri bagomba guha abo bazabyara, ngo ibyaba byiza ni uko barekeraho gushaka bakazabanza bakiga inzira bagomba kuzayoboramo abana, uburere bagomba kuzaha abana bazabyara bakabona gushaka, ngo igihe cyose umuntu ataramara kwiga iryo shuri ngo asobanukirwe neza n'uburezi agomba gutanga, ibyaba byiza ni uko gushaka yange. Abenshi rero twagiye dukora amakosa dushaka kubera ko twumvishe igihe kigeze ngo dushake kuko twabonye abandi babikora, ariko mu by'ukuri hari ishuri tutari twarigeze twiga, hari isomo tutari twarigeze dusobanukirwa. Kugira ngo ababyeyi n'abarimu iyi ngingo ndagira ngo ize kumvikana neza, ikintu cyitwa uburezi kibifasha kumenyereza ntabwo gikorwa ku ruhande rw'ababyeyi gusa, ahubwo n'abarimu bagira amasaha menshi bamara n'abana bacu nabo bafite inshingano. Enayiti n'abanditse ko ubundi bakabaye bose barabyaye ubwa kabiri. Umubyeyi yakabaye abyara abyaye ubwa kabiri kandi yarize amahame y'uburezi nyakuri. Umwarimu yakabaye yigisha mu mashuri yacu yarabyaye ubwa kabiri, dore ko mu gitabo cy'ubutumwa bwatanzwe muri ya gatatu bakomeje ku byerekeranye n'amashuri abana bacu bigamo, bagaragaza igihe abana bagomba kuyagiramo, bagaragaza n'ingorane bahura nazo kubera kubashyira mu mashuri y'abapagani. Ibyo ngibyo bikagira ingaruka mu gusenya uburezi tugomba kubaha. Ni birebire rero batubwiye ko ari ababyeyi n'abarimu kugira ngo uyu murimo bawukore ubwabo bagomba gusobanukirwa n'inzira abana bakwiye kunyuramo. Ibi bikubiyemo ubwo tugiye kureba inzira bakwiye kuba ababyeyi basobanukiwe n'abarimu ni izihe. Ibi bikubiyemo byinshi birenze ubumenyi bwo mu bitabo, bisaba ikintu cyose cyiza. Icya kabiri cyejejwe, icya gatatu gikiranuka kandi cyera. Umubyeyi cyangwa umurezi akwiye kuba asobanukiwe n'ikintu cyose cyiza cyejejwe gikiranuka kandi cyera kugira ngo abashe kuyobora umwana inzira akwiye kunyuramo. Bwa kabiri hakubiyemo gukurikiza amahame yo kwirinda, kubaha Imana ndetse n'abandi. Igihe amahame yo kwirinda ashyizwe ku ruhande, igihe amahame yo kubaha Imana ndetse n'abantu ashyizwe ku ruhande, ntabwo umubyeyi cyangwa umurezi aba asobanukiwe inzira nziza akwiye kuyoboramo abana, ahubwo abakora ibintu yitekerereje. Baratubwiye ngo kugira ngo iyi ntego igerweho, uburezi bwerekeye iby'umubiri, intekerezo, imico mbonera n'iyobokamana ku bana bugomba kwitonderwa. Kugira ngo iyi ntego tubonye ikubiye mu bika bibiri, ikintu cyose cyiza cyejejwe gukiranuka kandi cyera, amahame yo kwirinda, kubaha Imana ndetse n'abandi, kugira ngo iyi ntego igerweho, uburezi bwerekeye iby'umubiri, intekerezo, imico mbonera n'iyobokamana ku bana ugomba kwitondera. Ubwo mu kurera akuyemo nanone ziriya nsanganyamatsiko tugomba gushingira
ku by'umubiri tukita ku by'intekerezo z'abana zikura zerekezaho tukareba imico mbonera n'iyobokamana. Ibyo bintu byose bikwiye kwitabwaho mu gihe dushaka kugira umurongo muzima twerekezamo abana bacu. Aya magambo nk'uko nababwiye nayakuye mu Ihame ry'Itorero volume ya gatatu paje 135. Ikintu cya kabiri, tugomba kwiga gutandukanya gutoza cyangwa kumenyereza abana bacu no kubikorera inyamaswa. Iyi ngingo ntabwo ndayisesenguye cyane kubera umwanya, ariko muri iyi ngingo nk'uko muri iki gitabo cy'Ihame ry'Itorero volume ya gatatu paje 136 babivuze, bagaragaje neza ko inyamaswa yaba imbwa, yaba inka, yaba ihuku cyangwa se ipusi cyangwa se injangwe mu kindi Kinyarwanda, yaba n'andi matungo atandukanye cyangwa se inyamaswa zitandukanye, bagaragaje uburyo zibasha gutozwa zikamenyerezwa ibintu kandi zikabifata neza. Ikintu cyarantangaje mwa bavandimwe, kandi ni cyo kwitonderwa. Bagaragaje uburyo inyamaswa ibasha gutozwa ikamenya guha agaciro umuntu, ikamenya gutandukanya iki na kiriya, ikamenya aho igomba kuba mu mwanya igomba kuhaba. Ariko bagaragaje neza uburyo hari ababyeyi mu burere batanga batoza abana babo nk'abatoza inyamaswa. Ingaruka bigira ni uko igihe b'abana bazaba batakireba ba babyeyi babamenyereje bya bindi, bisoza bya bindi babivuyemo, ahubwo bakurikira iby'abandi. Nk'uko inyamaswa uwayitoje iyo itakibona undi ibonye nka shebuja icyo ayitoje nikigira gute, nikihindukira igatangira kugenderamo. Rero ababyeyi benshi bajya batanga uburezi cyangwa uburere bumeze nk'ubuhabwa inyamaswa, ugasanga ni ibintu bikoreshwa igitsure n'imbaraga cyangwa se ibintu bimeze nk'agahato. Igihe cyagera ababyeyi bagatandukana n'abana babo cyangwa abana bakajya kure y'ababyeyi babo, bareba ugasanga bagiye kwitorera indi mico itandukanye n'iy'abana ababyeyi bagize gute babamenyereje. Ibyo bintu bifite ingaruka ikomeye cyane, kandi muri iyi paje mbarangiye muri iki gitabo bagaragaza neza uko ibintu bigomba gukorwa kugira ngo bigire ingaruka za none n'ingaruka z'iteka ryose. Ikindi dukwiriye kuzirikana ni amagambo Pawulo yandikiye Abefeso mu gice cya gatanu kuva ku murongo wa 22 kugeza ku murongo wa 24. Ahangaha araburamo umubare ndetse n'umurongo wa 25 n'uwa 28. Ahangaha rero ndagira ngo twinjire muri iri somo ari naryo nyirizina nifuza ko rihinduka ingingo y'ingenzi buri mubyeyi wese akwiye guha agaciro n'inshingano y'umubyeyi w'umugabo mu kumenyereza mu kurera abana Imana yamuhaye kuva bakivuka kugenda ukageza igihe bazaba babereye abangavu n'ingimbi ndetse no gukomeza n'abandi aho baza gukomereza. Ese aya magambo Pawulo yandikiye Abefeso wakwibaza impamvu ariyo mpereyeho? Nuko ariyo nsanganyamatsiko, nuko ariyo nkingi ya mwamba mu burezi umubyeyi w'umugabo ashobora gutanga kandi igatanga umusaruro. Kubera iyihe mpamvu? Nk'uko Grace yabitwigishije, umugabane munini cyane w'uburezi buhabwa abana uhereye bakiri mu nda, bakimara gusamwa, bakavuka, bakagenda bakurana irutoni rutoya, uburezi bwabo nk'uko inyandiko nyinshi mwagiye musoma zigenda zibigaragaza, usanga bagaragara ku babyeyi b'abagore ko aribo bashinzwe kwita cyane kuri abo bana. Ariko si uruhare rwa se w'abana ni uruhe kugira ngo kwa gutoza kwa kumenyereza umubyeyi w'umugore akorera abana kuva bakimara gusama uzabashe kugera ku ntego? Ese igihe umubyeyi amaze gusama w'umugore, ese hari uruhare umubyeyi w'umugabo afite kugira ngo wa mwana ukiri mu nda urimo kuremerwa mu nda ya nyina azabashe kuvuka afite umurongo muzima, afite imico iteguye neza? Niyo mpamvu y'iri somo tugiye gusoma murongo 22 uvuga ngo iki? Uravuga ngo bagore mugangukire abagabo banyu nk'uko mugangukira umwami wanyu. Sanganya umutwe w'aya magambo uvuga ko abagabo n'abagore bakwiriye kumererana.
uko abagabo n'abagore bakwiye kumererana niyo nkingi ya mwamba izatuma wa mwana wamaze gusamwa ryaje ryamaze kugera mu nda y'umubyeyi rizatangira gukura rifite umurongo mwiza cyangwa mubi rizagaragaza igihe rizaba rimaze kugera hanze uko imico abana bagaragaza batangira kuyakira bakiri mu nda z'ababyeyi babo amahane umujinya umubabaro cyangwa ibyishimo inyifato runaka byose bituruka ku nyifato ababyeyi babo bombi bagiye bagaragarizanya muri cya gihe umwana azaba akirimo niyo mpamvu Pawulo yandikira Efeso yabwiye ngo bagabo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu iri somo ndaza kurigarukaho kuko iri somo ryaranangaje makumyabiri na gatatu baravuga ngo kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose bavandimwe ntihazagira umuntu n'umwe ukubeshya ngakubwire yuko umugabo n'umugore bamaze umusore n'inkumi bamaze kurambagizanya batangiye kubana ikibazo cy'urukundo rwabo kiba kirangiriye aho yanda gukunda kwa kwitabwaho umusore ashobora kwita ku nkumi kwa kwitabwaho inkumi ishobora kwita ku musore ntabwo bigomba kurangirira aho ngaho kuko niba abantu bashaka bafite umugambi wo kubyara intego ya mbere yo kubaho kwabo kugira ngo abo bazabyara bazabashe kuba ari abantu bazima bafite ibitekerezo bizima kandi bihamye igomba kugaragarira mu mibanire y'aba bombi bashakanye igomba kugaragarira mu rukundo mbere na mbere umugabo azakomeza kugaragariza uwo yashatse ari we mugore we kandi uyu mwana nta na rimwe azinjira agira imico ikwiriye atabikomoye ku rukundo se w'abana yakomeje kugaragariza mama w'abana abagabo kuri iyi ngingo twita cyane kuri iki kintu kubera iki aha baranditse ngo mu rwego rwa gikristo paje 98 ngo umugore akwiriye kubaha umugabo we umugore akwiriye kubaha umugabo we ubwo bari kuri iyi ngingo ivuga ngo abagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ari nawe mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira kirisito aba ari nk'abagore bagandukira abagabo babo muri byose aya magambo bayasobanuje aya magambo avuga ngo umugore akwiriye kubaha umugabo we umugabo agomba gukunda ni itegeko ry'imana umugabo agomba gukunda no gukundwakaza umugore we igihe umugore yasamye umwana akiri mu nda ye uru rukundo rw'umugabo rukabura uyu mwana atangira kugira nimba ngo manke d'affection cyangwa se atangira kubura urukundo atangira kugira bimwe mu by'ingenzi bigomba kuzaranga imibereho ye abura kubera ko umugabo atagaragarije umugore we wese w'uwo mwana urukundo rukwiriye umwana amenya se akiri no mu nda ya nyina niyo mpamvu umugabo ategetswe gukunda no gukundwakaza ntabwo ari ugukunda gusa no gukundwakaza umugore we abagabo benshi kuri iyi ngingo iyo bahageze babigiramo imbaraga nkeya abagabo benshi bumva ibyo bintu bimeze nk'uburara ariko ntabwo ari bwo abagabo benshi bumva ibi bintu bimeze nk'aho bitakiri ingenzi ahari byakaba bikorerwa inkumi ziterezwa kugira ngo zakunde zize mu rugo ariko nshuti nkunda ntabwo ibyo bintu ariko bimeze gukunda umugore wawe gukundwa akazi uwo mwashakanye bikomeza guhinduka itegeko ry'imana bikomeza kureba umugabo igihe cyose akiriho abikorera uwo bashakanye kuko ni nabwo inshingano umugore afite ku bana azabasha kuzisoza kuko urukundo umugabo we amuha ruba rumeze nk'aho ari ukumuhata nawe kuruha abana kandi akabakorera ibindi byose agomba kubakorera bitewe n'urukundo rw'umugabo abona amasezerano yo gushyingirwa yabagize umuntu umwe nk'uko kwizera kwabo muri kirisito kugomba kubagira umwe muri we hari amasezerano yo gushyingirwa yabagize umuntu umwe kandi kwizera kwabo muri kirisito nako kongera kubagira umwe muntu umwe muri kirisito
mbese hari icyazanira Imana umunezero mwinshi nko kubona bashyingiranywe bashakishiriza hamwe uko bamenya Yesu Kristo, nuko bakuzurwa n'umwuka we. Aha baratubwira ko nta cyanezeza Imana, nta cyazanira Imana umunezero mwinshi nko kubona abashyingiranywe bashishikariza hamwe uko bamenya Yesu, cyangwa se bashyira bungira hamwe mu gushakisha uko bagira gute bamenya Yesu Kristo ndetse bakuzura umwuka we. Abagore bagandukira abagabo babo, abagore bagandukira abagabo babo gusa. Aya magambo muyiteho. Abagore bagandukira abagabo babo gusa. Ku rugero abagabo bagandukira Kristo. Iki kintu giteye ubwoba. Umukiza Yesu ntabwo isano ye n'itorero rye yagaragajwe neza n'abagabo benshi mu mibanire bagirana n'abagore babo kuko badakurikiza inzira z'Imana. Bavuga ko abagore bagomba kubagandukira muri byose, ariko Imana ntiyifuje ko umugabo agira ubutware nk'umutwe w'umuryango niba atubaha nawe Kristo. Ese abantu turi kumwe murakurikiye? Abagabo hano baravuga ngo abagore bagomba kubagandukira muri byose, ariko Imana yo ntabwo yifuje ko umugabo agira ubutware nk'umutwe w'umuryango niba tubaha nawe Kristo. Agomba kwishyira munsi y'ubutware bwa Kristo, ari byo bizamubashisha kuba ikimenyetso cy'ubumwe buri hagati ya Kristo n'Itorero. Niba yitwara nk'umugabo w'igihwahwa, w'inkaka, uhuzagurika, wikunda, ukarishye, uyoborana igitugu, ntakigera avuga ko umugabo ari umutwe w'umugore kandi ko agomba kumugandukira muri byose. No, kuko atari Uwiteka. Uyu mugabo ntabwo ari Uwiteka, si umugabo mu busobanuro nyabwo bw'iryo jambo. Aho rero niba hari igihe bishoboka ko umugabo atakaza ubugabo bwe, iki kintu kirakomeye, iki kintu kiraremereye. Umugabo atakaza inshingano yo kuba umugabo igihe cyose atagandukira Kristo, nk'uko aya magambo ari mu rwego rwa Gikristo paji 98. Kandi icyo gihe ntazi igihe n'abategereza ko umugore amugandukira kubera ko uwo mugabo atari Uwiteka. Ntakigira avuga ko ari umutwe w'umugore we kandi ko agomba kumugandukira muri byose kuko atari Uwiteka, si umugabo mu busobanuro nyabwo bw'iryo jambo. Murongo 25 igice cya 5 mu Efeso. Bagabo, mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. 28. Uko ni ko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda. Haleluya. Ukunda umugore we aba yikunda. Reka mabwire bavandimwe, igihe cyose ikintu kitagezweho mu rugo, ntimuzigere na rimwe bagore muri aha bagabo munyumva, niba iyi nshingano y'abagabo ari gukunda abagore babo no kubakundwakaza,
abandi mwihangane, internet ni ikibazo ariko Imana iradufasha, ndabyizeye. Komeze gusenga ababwiraga ngo buri mugabo wese igihe cyose adasohoza inshingano ye kandi by'ukuri, inshingano yo gukunda no gukundwakaza umugore we nk'uko Pawulo yabyandikiye Efeso. Nk'uko umurongo wa 28 batubwiye ngo uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo, batubwiye ko ukunda umugore we aba yikunda. Igihe cyose iyi ngingo idahari mu rugo rwawe, igihe cyose urukundo rutari mu miryango iwacu, abigishije bavunikiye ubusa, abari bukomeze kwigisha baravunikira ubusa, kubera ko nta burezi ubwo ari bwo bwose uretse igitsure n'inkoni n'agahato. Abana bakosorwa gusa n'imimerere n'imibanire y'ababyeyi babo mu muryango. Icyo umubyeyi avuga w'umugore akibwira umwana, icyo umubyeyi avuga w'umugabo akibwira umwana, uburezi bwose batabahabwa, ijambo ry'Imana bigishwa, imico yabo uko bagerageza kugenda bayigorora, bizagira agaciro kandi bibe ihame ry'ubuzima bwabo igihe cyose babona hagati y'ababyeyi babo bombi hari urukundo nyarukundo kandi hari ukubaha Imana kuva iwe utari maga. Urwo rwa Gikristo paji 98, reka buri mugabo wese na buri se w'abana be yihatire gusobanukirwa amagambo ya Kristo atari mu buryo bw'amajyejuru, yihatira kwibanda ku kuganduka k'umugore agirira umugabo no mu mucyo w'umusaraba w'i Karuvari urebana n'inshingano zimureba uziga rw'umuryango. Bakomeje batubwira ubusobanuro nyakuri bw'umugabo, ubusobanuro nyakuri bw'umugabo. Urugo ni ikigo cyashinzwe n'Imana, yashatse ko uruziga rw'umuryango umugabo, umugore n'abana bagiraho kuba muri iyi si nk'impamvu yo kubaho kwa rubanda. Umurimo wo gutuma urugo ruba urunezerewe ntugomba gushinga umugore gusa, umugabo nawe afite uruhare yabikoraho. Umugabo ni we nkingi y'urugo, turi ku busobanuro nyakuri bw'umugabo. Umugabo ni we nkingi y'urugo, ni we uhuza abagize umuryango, umugore n'abana, abungishije umurunga w'ubumwe ukomeye cyane, anyuriye mu rukundo rwimbitse ngiri ibanga rukiranuka kandi rwita. Nuko nababwiye iki kiramutse kibuze, uyu mugabo ntabwo aba akiri umugabo, nubwo ari cyo gihe ari hehe. Iyi mvugo umurungu uhuza w'urugo, umurungu uhuza w'urugo, basobanura imvugo yitwa umugabo, isobanura ubusobanuro nyakuri bw'akamaro k'umugabo. Haleluya. Ariko ndashaka kubanza nkareba niba turi kumwe. Abagabo muri aha ngaha mwiriwe neza, ndashaka ko abagabo tuganiraho gato. Yesu ashimwe. Ubusobanuro bw'umugabo ubundi murimo murabwumva cyangwa ni njye ndimo mbisoma njyenyine? Ntabwo mwabyumvise. Murabona abagabo barahari, abagabo ntabahari. Mugerageze tuganire abagabo ahari, abagore nimusomize message. Reka twiganire nk'abagabo gusa. Abagabo rwose mureke twihambe ntituganire. Urabona uri umugabo mu rugo rwawe cyangwa se nta zina rindi bavuze, reka nishishike tubwire. Ushingiye kuri aya magambo tumaze gusoma, urabona mu rugo rwawe hari umugabo cyangwa ntawe? Ushobora gusanga utegereje uburere abana bazahabwa bukwiriye, kandi ipfundo ryo kugira ngo babubone ni ukuba umugabo ahari. Umugabo ijambo ry'Imana ryatugaragarije.
abagabo ndabona mudahari mwanze kunsubiza, reka nikomereze nta kundi nari keretse niba mutumvise icyo navuze. Nta nubwo ari njye wakivuze, ni ijambo ry'Imana. Batubwiye ngo iyi mvugo umurungu uhuza abo urugo isobanura ubusobanuro nyakuri bw'akamaro k'umugabo. Nabonye ko ari abagabo bake cyane basobanukiwe n'inshingano zabo. Abagabo bake cyane nibo basobanukiwe n'inshingano zabo. Niwe mutwe w'urugo, kuko umugabo ariwe mutwe w'urugo, birumvikana ko umugore we amutegerejeho urukundo. Ntabwo umugore ibyo azakorera abana byose azabikomora kuri uru rukundo akura ku mugabo. Niba mukuraho ibitari urukundo nawe nibyo azata. Umugore amutegerejeho urukundo, kumwumva n'ububasha bukwiriye kugira ngo arere abana. Umugabo agomba gutanga urukundo kugira ngo umugore abashe kumwumva kandi amuhe imbaraga zikwiriye kugira ngo abashe kubiha iki abana. Abo bana rero barabasangiye ukoho neza kwabo kureba n'umugabo. Abana bo bategereje kose ababera inkingi n'umuyobozi ngo urwo uruhare rw'umugabo mu muryango. Nafate rero ubuzima uko buri amenye guhitamo ibikorwa n'abaturanyi bazakikiza umuryango we. Ikiruta byose akorere byose mu rukundo no kubaha Imana kandi akurikije inyigisho z'ijambo ryayo kugira ngo ayobore abayobore intambwe zabe mu nzira. Umugabo agomba gukora ibimureba byose kugira ngo umunezero wiganze mu rugo rwe. Reka ingorane ze nibimuremerera uko byaba bimeze kose ntibihungabanye umunezero w'umuryango. Igihe arangije imirimo ye ajya ataha iyo afite kumwenyura ku minwa ye n'amagambo yuje urukundo. Abagabo mwiriwe neza. Iyi ni inshingano itureba abagore bakiri so paje 182. Ubu ni nabwo burezi twe tugomba gutanga. Umugabo n'ushinga amategeko n'umutambyi. Turimo kureba definisiyo y'umugabo. Ni ushinga amategeko akaba n'umutambyi. Izi ni inshingano z'umugabo, ari narwo ruhare afite mu burere bw'abana be. Umugabo ni inkingi y'umuryango nyakuri. Mwumve inshuro ijambo inkingi rigarutse. Niba utanga amategeko agaragariza mu mibereho ya kigabo, agaragariza mu mibereho ya kigabo imico myiza idatezuka n'imbaraga, gukiranuka, ubugwaneza, kwihangana, umwete no kuba ingirakamaro. Ibi ni byo abana be bamurebamo. Umwana ntabwo abwirwa ngo jya umera gutya. Umwana yereka uko agomba kumera. Umwana arareba kandi ibyo ari byo bimugira. Uko yitegereza imibereho y'uko se amereye nyina, niyo atangira kumenya uko agomba kugira ate, agomba kwitwa. Igihe agaragaza imico myiza mu gutanga amategeko idatezuka ndetse n'imbaraga, igihe agaragaza gukiranuka mu muryango, igihe agaragaza ubugwaneza mu muryango, igihe agaragaza kwihangana mu muryango, igihe agaragaza umwete no kuba ingirakamaro mu muryango, aba arimo yigisha. Umugabo niwe mutambyi waba urugo, agashyira ku gicaniro cy'Imana igitambo cya mu gitondo na nimugoroba. Umugore n'abana bagomba gushishikarizwa ko bakwiriye guhurira kuri iryo turo bagafatanyiriza hamwe kuririmba no guhimbaza mu gitondo na nimugoroba. Se w'abana ari nayo mutambyi waba urugo, akwiriye kwatura ibyaha bye n'ibyakozwe n'abana be muri uwo munsi.
ibyaha yamaze kumenya n'ibihishwe byamenywe n'Imana yonyine bigomba kwaturwa. Isashimwe. Turi kumwe, muranyumva neza? Itegeko ry'uyu murimo nirikurikizwa ryitaweho cyane na se w'abana igihe ari imuhira, nyina w'abana akarikurikiza mu gihe umugabo we adahari, bizabera ab'uwo muryango umugisha. Mu muryango we umugabo niwe uhagarariye umunyamategeko mukuru wo mu ijuru, niwe ukorana n'Imana, agira uruhare mu gusohoza ubushake bw'Imana no kwinjiza mu bana be amahame y'ubunyangamugayo azabiteguza kwakira imico yera kandi itukuye. Azaba agaburiye umutima wabo icyatuma batubaha ababyeyi babo bo ku mubiri gusa, ahubwo bakanubaha na se wo mu ijuru. Izina ry'Imana rihimbazwe. Urugo rwa Gikristo paje 81 ukamanuka kugera kuri paje 182. Mu gitabo cy'Ibifuzwa Ibihe Byose chapitre ya 56 paje ya 44 mu ngeri ya PDF cyangwa se paje 347 agasubika kane mu ngeri y'igitabo kino cya hard copy cy'ingeri ya 2010 handitse amagambo akurikira: n'uyu munsi biracyari ukuri k'abana aribo bantu barusha abandi kwakira inyigisho z'ubutumwa. Abana nibo bantu barusha abandi kwakira inyigisho z'ubutumwa. Imitima yabo yiteguye kumva iby'ijuru kandi ifite imbaraga zo gufata inyigisho bakiriye. Abana bato bashobora kuba abakirisito bafite uburambe bujyanye n'imyaka yabo. Abana bakeneye kurerwa bahabwa inyigisho mu by'umwuka, kandi ababyeyi bakwiriye kubaha amahirwe yose kugira ngo imico yabo ibashe kurema maze ise n'iya Kristo. Ngiyo inshingano ya se w'abana. Ababyeyi b'abagabo n'abagore bakwiriye kubona abana babo nk'abagize umuryango mugari w'Imana bakiri bato, kandi bakaba babashinzwe ngo babahe uburere bubategurira kuzabona. Ibyigisho twebwe ubwacu twigira kuri Kristo dukwiriye kubigeza ku bana bacu, bityo uko abo bakiri bato bakira ibyo byigisho ni ngombwa kubahishurira buhoro buhoro ubwiza bw'amahame y'ijuru. Muri ubwo buryo urugo rwa Gikristo guhinduka ishuri, aho ababyeyi ari abarimu bayobowe na Kristo ubwe we mwigishamo. Igihe dukora kugira ngo abana bacu bahinduke, ntidukwiriye gukoresha inabi mu buryo bw'ingenzi bwo kubemeza icyaha. Si na ngombwa kumenya igihe nyirizina bahindukiye. Ababyeyi bahoza abana ku gatoto, bahoza abana kubabwira ngo ni mwihane, hariho abantu bigisha inyigisho yo kwihana bakamera nk'abakoresha agahato abana kugira ngo babihanishe ku mbaraga. Ijambo ry'Imana ritubwira ko ibyo binatari ngombwa. Igisha abana ukuri k'ubutumwa bwiza, nyuma yo kukwigisha ubigishe inama y'agakiza. Abo bana ntabwo ari ngombwa kumenya igihe nyirizina bahindukiye. Twari dukwiriye kubigisha kuzanira ibyaha byabo Yesu, bagasaba imbabazi kandi bakizera ko abababarira ndetse akabakira nk'uko yakiriye abana akiri hano. Uwifuzwa Ibihe Byose paje 347 agasubika 6 muri cya gitabo cy'ingeri ya 2010 hard copy paje 404 nk'uko nayo bwiye hejuru
kuri PDF. Igihe umubyeyi yigisha abana be kumwumvira kubera urukundo bamukunda, iri jambo muribike mu bwenge. Igihe umubyeyi yigisha abana be kumwumvira kubera urukundo bamukunda, burya babigisha inyigisho za mbere mu mibereho ya gikirisitu. Urukundo rw'umubyeyi rugaragariza umwana urukundo rwa Kristo, kandi abana bizera ndetse bakumvira, abana bizera ndetse bakumvira umubyeyi wabo, bizera bakumvira umubyeyi wabo, burya baba bimenyereza kwizera no kubaha Umukiza. Haleluya. Paje 348 agasubika. Urukundo rw'umubyeyi rugaragariza umwana urukundo rwa Kristo, kandi abana bizera ndetse bakumvira umubyeyi wabo, burya baba bimenyereza kwizera no kubaha Umukiza. Ngiye kubasomera amagambo atangaje aboneka mu butumwa bwatoranyijwe muri Yeremiya 3 chapitre 39 paje 266 agasubi ka 4 na 267 agasubi ka 4. Abana b'ababyeyi batizera niko aka gatitire gato yakavuga. Nzi neza ko abantu bamwe banibaza niba abana bato b'ababyeyi bizera bakizwa bitewe n'uko imico yabo itigeze igenzurwa, kandi bose bakaba bagomba kugenzurwa maze imico yabo igahamywa n'igeragezwa. Ikibazo kibazwa ni ikintu, ni gute abana bato bakorerwa iryo genzura n'igeragezwa? Nsubiza ko kwizera kw'ababyeyi bizera, aya magambo muyiteho, kwizera kw'ababyeyi bizera gutwikira abana babo nk'igihe Imana yoherezaga amateka yayo ku bana b'imfura b'Abanyegiputa. Amakuru arambuye kuri iyi ngingo mushobora kuyasanga mu butumwa bwatoranyijwe igitabo cya kabiri paje 293 mu ngeri ya 2:15. Niyo mpamvu ababyeyi batagomba guhoza abana ku nkeke igihe bamenyereza abana babo kumvira no kubaha ababyeyi, baba babatoza kumvira, kwizera no kuba data wa twese urimo. Kandi ntabwo ari ngombwa kumenya igihe nyirizina abana bihaniye ngo bavuge ngo ababyeyi benshi bajya bicaza abana babo bakiri batoya ngo ari muduha uhamya w'ukuntu mwihannye, nk'uko bamwe bajya bicaza n'abantu bakuru ngo wemba kutaduhaye hamwe ngo ntabwo uri umuntu w'Imana. Iki kintu dukwiye kukihana, kuko batubwiye ko abana iyo batoje kwiringira Imana kandi uko ubereka urukundo bakakugirira icyizere, twabonye kandi nako bagirira icyizere gatatu twese bo mu ijuru, niba warabigisha inama y'agakiza. Kandi tubonye nanone yuko kwizera kuzima kw'ababyeyi bubaha Imana gutwikira abana babo. Imana ibabaraho gucyanuka ababyeyi babo bafite. Aya nayo mpamvu mu Egiputa igihe abana b'imfura b'Abanyegiputa bapfaga, abana b'Abaheburayo batigeze bapfa kubera ko kwizera ababyeyi bagirije Imana bigatuma basiga amaraso y'umwana w'intama ku nkomanizo z'umuryango, abana bose bari munsi y'icyo gisenge bari batwikiwe no gucyanuka kw'ababyeyi bizeye Imana bagashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana. Paje 667 mu butumwa bwatoranyijwe muri Yeremiya 3 abana b'intumva bavuka ku babyeyi b'abadivanisiti ngo ni abana bikira. Abana b'intumva bavuga ku babyeyi b'abadivanisiti. Ababyeyi bamwe bemerera Satani gutegeka abana babo, bityo abana babo bakabaho ntawe ubakoma imbere, ahubwo bemerwa kugira amatwara mabi, ntibifate, bakikanyiza kandi ntibumvire. Abo bana baramutse bapfuye ntibazajyanwa mu ijuru. Imikorere y'ababyeyi igenda igena imibereho myiza y'ahazaza h'abana babo. Reka mbonereho kubabaza ikibazo kimwe bijya bimbabaza bikantera agahinda, kubona uburyo
ababyeyi bamwe basobanukiwe n'umuco w'imyambarire, basobanukiwe n'umuco w'imisokoreze, basobanukiwe n'umuco w'imirire, bicara hasi ibintu bo ubwabo batacyemera ko bashyira ku mibiri yabo, batacyemera ko bakwambara, batacyemera ko basokoza, bakabifata bakabyandika abana babo, bakabifata bakabisokoza abana babo, ukabona n'abana babizera baje kubwiriza abandi bana, menshi ziri ku mitwe yabo, amasaro ari ku mitwe yabo, imyambarire yabo ikocamye ku buryo ababyeyi benshi baba banazi ko ibyo bintu ijambo ry'Imana ribuza kuko ubu ngabo batabikora, kuko niba utakora ikintu ntabwo ugomba kugikorera umwana. Byagera ku mirire, iyo ngingo ndaza kuyigeraho, ugasanga baravuga ati mureke abana banjye birire, kandi ufite umucyo ukwereka neza ko iyo mirire ikocamye kandi ijambo ry'Imana ryayikoze. Babyeyi, niba twemera kwihana, niba twemera kugendana mu muco w'ijambo ry'Imana, mureke tuwugenderemo, ariko tunazirikana aya magambo ateye ubwoba, amagambo avuga ngo imikorere y'ababyeyi igenda igena imibereho myiza y'ahazaza h'abana babo. Imikorere y'ababyeyi igenda igena imibereho myiza y'ahazaza h'abana babo, kuko niyo Bibiliya ivuga ngo menyereza umwana wawe inzira akwiye kunyura. Iyo myambarire umenyereza umwana wawe, mubyeyi utekereza ko namara kuba umusore, namara kuba inkumi, nibwo uzamubwira ngo ibi bintu ni bibi? Aya maderedi biri kumukoreye ku mutwe, utekereza ko uzayamukuraho ute namara kuba inkumi kandi waramumenyereje kuyakoresha akiri mutoya? Iyo mirire umumenyereza ipfuye, utekereza ko uzayimukuraho ute ari wowe yimumenyereje uri nyina cyangwa uri se? Iyo bamenyereye kuba abana batumvira kandi batitangira, baba bemerera Satani kubitaho akabagenza uko ashaka kandi akabakorera yuhuje n'ubutware, bityo abo bana batigeze bigishwa kumvira no kugira imico ishimwa, ntibazajyanwa mu ijuru kubera ko ayo matwara n'imico yabo byabagaragaraho. Badivani siti mu nkuriki, aya magambo murimo murayitaho? Ikibazo twakwibaza none, ni ryari umubyeyi w'umugabo yatangira inshingano ye yo kurera? Ni ryari umubyeyi w'umugabo yatangira inshingano ye yo kurera? Igisubizo turagikura mu bifuzo bihe byose, page 37, agasubi ka gatanu muri iyi ngeri nshyashya y'igitabo cy'ibifuzo bihe byose, ariko ni page 39 muri PDF. Uhereye mu bihe bya kera, Abisiraheli b'inyangamugayo bagiraga umwete wo kwigisha abana babo. Mbibutse ikintu kimwe nasomye mu gitabo kimwe cy'abasiyantifike, bagaragazaga imico y'abana n'uko bagenda bakura mu byiciro by'imyaka yabo. Bagaragaza ko umwana kuva ku myaka 2 n'igice, kuva ku myaka 2 n'igice kuzamuka, umwana w'umuhungu cyangwa umwana w'umukobwa batangira kugaragaza ubwonko bwabo, imitekerereze yabo itangira kugaragaza icyerekezo cy'amarangamutima yabo. Nubwo n'abari munsi yabo bishoboka, ariko abana batangiye kugaragaza icyerekezo cy'urukundo rwabo, aho banditse baravuga ngo umwana w'umuhungu abagaragaza cyane, atangiye kugaragaza urukundo akundamo nyina, n'umwana w'umukobwa atangiye kugaragaza cyane urukundo akundamo papa we. Aya magambo Dana avuze turaza kuyagarukaho. Mu gihe umwana atangiye kugaragaza urukundo akunda mama we kubera ko ari umuhungu, undi agatangira kugaragaza urukundo akunda papa we kubera ko ari umukobwa, baranditse baravuga ngo ababyeyi benshi bajya bakora ikosa ryo kuyobora urwo rukundo rw'umwana wabo. Bamwe bagaheraho ngaho bagatangira gutetesha umwana cyane, icyo ashaka cyose bakagikora,
bagira ngo nibwo barimo kumuyobora neza, nyamara nibwo barimo kumwangiza. Baranditse baravuga ngo icyo gihe umwana w'umuhungu niwe watangiye kugaragaza cyane ko akunda mama we, ndetse muri icyo gitabo barakabije cyane, baravuze ngo uko imyaka yagenda izamuka 3-4 agira uwo akunda mu we kugeza ubwo yumva yakwica se ngo agumane na nyina we, kandi n'umukobwa agira uwo agaragariza se urukundo kugeza ubwo yakumva yakwica nyina ngo yisigane na papa we bonyine, papa we urwo rukundo ari we rwihera wenyine. Icyo kigira abana baba bagezemo kiba gikwiye kuyobora papa w'abana, aba akwiye kugaragariza umwana we w'umukobwa ndetse n'umuhungu urukundo ku kigero gikwiriye, aba akwiye kubaha umwanya, aba akwiye gusabana nabo, aba akwiye gukina nabo. Baranditse aya magambo nahoze nyasoma, muzajye mu gitabo cy'ibihamya by'itorero volume ya mbere ndetse n'umugogo wa gikristo birimo, aba akwiye kugera ku rwego rwo kwisanisha nabo mu myaka yabo, agakinaho kandi agasabana nabo, kugira ngo bibarinde kujya gukura imico n'imikino ku bandi bana bo hanze, kugeza ubwo abana bamwisanzuraho bakumva bamukunze, bityo bizatuma babona ko ibyo bagirira byose ari byiza. Ariko mu gihe umwana w'umuhungu agaragaje urukundo rwinshi akunda nyina, ni byiza ko umwana akunda urwo rukundo, ariko ntabwo byemerera nyina kumufata ngo ugire idebe bitume atamucyaha, bitume atamuha icyerekezo kizima mu rukundo rwe, ngo uwo mubyeyi iyo abaye indangare ntayobore urukundo rw'uwo mwana uko bikwiriye, kandi ngo amucyahe amwigishe mu gihe cyose bikwiriye. Uwo mwana iyo avuyemo, iyo igihe kigeze akaba umugabo, akomeza kugira ngo n'umugore yashatse ni mama we, akomeza kumwigiraho bya bintu by'ubupfayongo, kenshi na kenshi niho zabo bagabo zirasenyuka, kubera yuko ntabwo baba basobanukiwe n'uburyo bashobora kuyoboramo ingo zabo, ntabwo babasha kuba abagabo babasha gufata ibyemezo mu miryango yabo, bakomeza kwigira abatesi nk'uko babyigira kuri ba mama babo. Ababyeyi ba mama rero mudetesha abana b'abahungu banyu cyane kubw'urukundo babereka, mumenye neza ko muzabagira abagabombwa, muzagira abagabo batabasha gufata ibyemezo by'abagabo mu miryango, mujye muyobora urukundo rwabo, kandi aho bikwiriye hose mubigishe, mubatoze ndetse munabahana. Niko bigenda ku mwana w'umukobwa, iyo se mutetesheje cyane agatwarwa n'urukundo umwana mugaragariza, n'uko umwana arushaka se akarushaho kurusha imbere cyane, kugeza ubwo umwana ashobora gukosa ntabihanirwe, kugeza ubwo umwana w'umukobwa ashaka gukosa nyina yashaka kumucyaza akavuga ati byundekera umwana, ibyo bituma uwo mukobwa niyo amaze gukura agashaka akomeza kugira ngo umugabo we ni se. Ingo nyinshi zirasenyuka bitewe n'iyo, kandi ibyo bintu ko par experience narabigenzuye nsanga niko biri. Rero mu gihe dusoma aya magambo muyiteho mubifuzwa ibihe byose, page 37 uhereye mu bihe bya kera abisirayeli b'inyangamugayo bagiraga umwete wo kwigisha abana babo, Uwiteka yari yarabategetse ko gukomera kw'Imana yari yarabategetse ko uhereye mu buhinja umwana agomba kwigishwa ubwiza no gukomera kw'Imana. Ndabaha urugero par experience, kwa kundi umwana we afite amezi 6-7 amaze kureba ashaka gufata icyo abonye cyose. Abana banjye ndabizi kubera gukurira mu rugo rurimo inyandiko zitandukanye, umwana aba akunda ikintu cyose akirira, nanjye nk'igitabo nk'iki. Ariko umwana nubwo adakwiye kwima uburenganzira ku nyandiko, ariko nta nubwo akwiriye kurekeza inyandiko ngo azikoreshe uko ashaka azangiza. Igitsure cy'umubyeyi kwereka wa mwana utaramenya ubwenge ugifite amezi 5-6 ko icyo kintu adakwiye kukiririra, ko icyo kintu adakwiye kucyangiza, wenda 6 cyangwa se kuzamuka mu 8-9, kugeza ubwo atozwa yerekwa ko icyo kintu atari ikintu cyo guca, atari ikintu cyo gukinisha. Uwo mwana arakimenya, niyo mpamvu kuva umwana akiri uruhinja ashobora gutozwa ikintu kandi akakimenya ku ndoro, ku isiri, ku kumwereka ko icyo kintu aririye atagikwiriye, kuko ntabwo umwana ukiri uruhinja akwiye guhabwa ikintu cyose kubera ko akiriye. Umwana agomba kwigishwa ubwiza no gukomera kwiba, cyane cyane uko bigaragazwa mu mategeko yayo, ndetse n'uko bigaragazwa n'amateka y'Abisiraheli, indirimbo, amasengesho
n'inyigisho ziva mu byanditswe byagomba gukoreshwa mu gukangura intekerezo. Ababyeyi bagombaga kwigisha abana babo ko amategeko y'Imana ari yo agaragaza imico yayo, kandi ko uko bemera kuyoborwa nayo, ishusho y'Imana igenda yinjira mu bwenge no mu bugingo bwabo. Inyigisho nyinshi zatangwaga mu buryo bw'amagambo gusa, ariko urubyiruko rwigaga no gusoma inyandiko z'igiheburayo bakigishwa n'ibivuye mu mizingo y'ibyanditswe byo mu isezerano rya kera. Rero mubyeyi umuriki, ntuzabwira umwana ngo uzajya ukunda gusoma, ahubwo uzajya ugura igitabo umwana ujya igitabo kiri ku rugero rw'imyaka ye umuha, umubwire uti nawe jya wiga iki gitabo, kandi nzajya nkuganiriza, nzajya nkubaza ibyo wize muri iki gitabo. Igihe ufashe inyandiko wiga, umwana w'umenyereza nawe kumenyera gufata inyandiko ngo yige. Umwana aratozwa, kandi mu gutozwa ntabwo abwirwa gusa, ahubwo umwana agira gute? Arebe akureberaho. Haleluya. Niyo mpamvu aha ngaha batubwiye ko igihe cy'Abaheburayo ntabwo abana bigishwaga ibitekerezo by'amagambo gusa, ahubwo banigishwa gusoma inyandiko. Abana benshi muri iki gihe ntabwo bazi gusoma. Umwana ararangiza P6 udashobora kumuhereza Bibiliya ngo ayigusomere neza wumve ari ikintu cyumvikana ku rwego rukwiriye. Nyamara uretse no kuba amashuri y'iki gihe atakimenyereza abana gusoma neza, ni make ashobora kuba abikora. Ariko mu muryango iwacu birakwiye ko umenyereza n'abana gusoma Bibiliya mu rurimi rwumvikana neza nk'uko ijambo ry'Imana, ku buryo umwana niba amaze kumenya gusoma, ariga mu wa gatatu wa pirimeri, amaze kwiga ibihekane byose, ariga mu wa kane, ariko umwana gusoma ugasambura ngo ngusomera hano hantu ngo babwire ababyeyi uburezi turimo dutanga buteye. Menyereza umwana gusoma mu mvugo nziza, imvugo yumvikana, kandi uhere ku nyandiko zera. Umenyereze umwana kwiga Bibiliya, umenyereze umwana kwiga izindi nyandiko z'umutobanuzi, kugeza ubwo umwana abasha kumenya amakuru azirimo, atari ibyo wamubwiye gusa, ari n'ibyo nawe ugashobora kwiga. Baranditse baratubwira ngo nimureke ababyeyi basange Yesu maze bamuture ibibaremereye byose, bazahabwa ubuntu buhagije ngo bubafashe kurera abana babo. Amarembo akinguriye umubyeyi wese wifuza kuzana imitwaro ye ku birenge by'umukene. Yesu we yaravuze ati, Yesu we wavuze ati mureke abana bato bansange, nimubabuze, aracyararikira ababyeyi kumuzanira abana babo kugira ngo abahe umugisha. Kandi n'uruhinja, haleluya, n'uruhinja rukiri mu maboko y'umubyeyi warwo, ruri mu maboko y'umubyeyi warwo, na rwo rushobora kuhaba nk'ururi mu gicucu cy'ishobora cy'isumba byose, binyuze mu kwizera k'umubyeyi se. Haleluya, amagambo aryoshye cyane. N'uruhinja ruri mu maboko y'umubyeyi warwo, na rwo rushobora kuhaba nk'ururi mu gicucu cy'ishobora byose, binyuze mu kwizera k'umubyeyi usenga. Yohana umubatiza yari yuzuye mwuka muziranenge guhera mu ivuka rye, ntabwo ari umwihariko wa Yohana, ahubwo wari umwihariko waturutse ku babyeyi bubahaga iki? Bubahaga Imana. Nitugera mu mushyikirano n'Imana, natwe tuziringira ko mwuka w'Imana azahindura abana bacu, ndetse uhereye mu buhinja bwawe. Aya magambo ari kuri paje 404 ya PDX. Akaga gatuje ko kugira umururumba. Mu gihe umubyeyi w'umugabo akora inshingano ye yo gukunda umugore we, yo kumukungwakaza, yo kwita ku byo akeneye ari nabyo abana be bamukomoraho, ababyeyi b'abamama kenshi na kenshi bashinzwe kubana n'abana mu buzima bwa buri munsi, kandi kenshi na kenshi ugasanga nibo bita mu kugenda bamenya ibyo bakeneye, bakunda gukora ikosa rikomeye cyane ryo gutuma abana babo bagira umururumba mu gihe babaha ibyo bashegera byose, by'umwihariko
ibyo bakunda mu nama makumyabiri n'ibyo kurya paje 204 n'enye agasubika gatatu ni paje 176 mu ngire ya PDF baranditse neretswe ko agasubika 300 cyangwa se akagingo ka 358 neretswe ko imwe mu mpamvu zikomeye zo kuba ibintu bimeze nabi muri iki gihe ari ukubera ko ababyeyi badashyize umutima ku nshingano bahawe yo kurera abana ngo batoze gukurikiza amategeko agenga ubuzima. Ababyeyi bakunda abana babo ku buryo babagize ibigirwamana maze bakabareka bagatwarwa n'umururumba kandi bazi neza ko iyo ngeso izazanira akaga ubuzima bwabo, ingaruka ikaba indwara n'amakuba. Ako kaga gatuje usanga kiganje cyane muri iki gihe. Ibyifuzo by'abana birasubizwa ku kiguzi cy'ubuzima bwabo no kugubwa neza kwabo, kuko biba byoroheye ababyeyi b'iki gihe guha abana ibyo bashaka kuruta kubima ibyo basaba. Muri ubwo buryo ababyeyi baba babiba imbuto izakura ikera imbuto. Ntabwo abana bigishwa kureka irari ribatera umururumba no kugabanya ibyifuzo byabo maze bagakuza ingeso yo kwikunda, kuruhanya, kutumvira, ukudashima no kutubaha Imana. Ababyeyi bakora umurimo nk'uwo bazasarura na gahinda imbuto z'ibyo bazaba barabibye bacumiye ku Mana no ku bana babo, kandi Imana izabibabaza. Niyo mpamvu mbwira ababyeyi b'abagabo ko kimwe mu bintu dukwiye kwitaho mu miryango iwacu ni ukugenzura mu bwitonzi, kandi tugasaba ababyeyi b'abagore tubana kwirinda kurekera abana uburenganzira bwo guhabwa buri kantu kose kuko bagasabye. Usanga ababyeyi b'abagore kenshi na kenshi bumva banezeza abana babo mu kubaha ikintu cyose basabye n'igihe cyose bagisabye. Ababyeyi b'abagabo bakwiriye kubera amaso iki kintu. Kimwe mu bintu bakwiye kuberaho amaso ni ukurinda akaga bavuze ngo gatuje ko gutuma abana babo bagira umururumba mu kuganiriza ababyeyi b'abagore babereka akaga kari muri ibi bintu, ariko nanone bagacyaga ikintu mu mwuka utuje ndetse n'urukundo bagaragariza abana babo ingaruka bagomba gukura muri ibi bintu. Niba byumvikanaho n'abagore babo iyi ngeso abana bazayikira, kandi bizabarinda akaga ko kuzagira agahinda ndetse no gushavuzwa n'ingaruka mbi bizagira. Paje 305 agasubika 359 mbega ukuntu bizamera igihe ababyeyi n'abana bazahura ku munsi w'urubanza ruheruka. Ibihumbi n'ibihumbi by'abana babaye imbata z'umururumba n'ingeso mbi bagize imibereho ikojeje isoni bazahagararana n'ababyeyi babagize uko bari. Ni bande batari ababyeyi bazakorwa n'isoni kuko kutubahiriza inshingano zabo? Mbese n'Imana yagize abo bana gutyo? Si ibyaha by'ababyeyi bokoje abana binyuze mu irari ribi n'ibyifuzo bibi? Si umurimo wakozwe n'abirengagije kubatoza inzira Imana yatanze? Ibyo rwose nibyo bizahita mu maso y'ababyeyi imbere y'Imana nk'uko yanditse mu nama 20 ryo kujya paje 205 agasubika. Ababyeyi b'abagabo biracyari inshingano yacu kwigisha no gutoza abana ingingo yerekeranye n'imirire n'iminywere kugira ngo tubarinde kugira umururumba. Kandi kubera ko ababyeyi b'abagore kenshi na kenshi n'abanyabuntu bahora bumva icyo umwana aririye bakimuha, abana bakwiye kugira amasaha yo kuriraho nk'uko ababanjirije babivuze, kandi bagatoza ko ikintu ari ngombwa. Akaga gaterwa n'ubutegetsi bw'urugo budashikamye. Ubutegetsi bw'urugo budashikamye burababaza cyane rwose, ni bubi nk'aho butabayeho rwose. Kandi hahora habazwa ikibazo ngo kuki abana bafite ababyeyi b'abanyadini aribo bananirana basuzugura kandi babaho? Nimunsubize icyo kibazo. Icyo kibazo nubwo ababanjirije bagikomojeho ariko nta gisubizo cyabo cyatanzwe. None ni ukubera iki kenshi na kenshi abana bafite ababyeyi b'abanyadini bavuga ko bubaha Imana
aribo banabirana bagasuzugura kandi bakaba bagumye ngaho nimugerageze mumbwire ikibazo cyabajijwe ariko igisubizo cyacyo ndashaka hagira umubyeyi umwe w'umunyedini umbwira ni iyihe mpamvu ngewe nta gisubizo cyacyo numvise keretse niyo mwagishubije ntahari ariko nta gisubizo cyacyo nigeze mbona dani ni ukubera iki ko cyabajijwe igisubizo cyacyo cyatanzwe ni ikihe niba cyatanzwe sinkiwe babyeyi muri aha ngaha reka maze mpafata igisoni ni umwe mu babyeyi bakuru turi kumwe niyo mpamvu abana b'abanyedini ariho kenshi bananirana bakigira inkokore bamara gukora bakambwa iby'idini ngaho ndashaka igisubizo mbere y'uko nkomeza aha barimo baratubwira ngo nubwo batitabwaho kenshi benshi bibwiraho ko babarizwa mu idini ari igihamya cy'uko imana iri kumwe nabo maze ntibahabwe umwanya wo kubakurikirana ni uko ababyeyi baba batizera imana kandi ntibayubahe mureke dukomeze aho twari tugeze ikibazo kibaza ngo kuki abana bafite ababyeyi b'abanyadini aribo bananirana basuzugura kandi baba abagome impamvu ibitera ituruka ku mimerere y'iwabo ngicyo gisubizo impamvu ibitera ituruka ku mimerere y'iwabo niba ababyeyi batumvikanye bakwiriye kuva aho abana bari kugeza ubwo baza kuba bumvikanye niba hari ingingo ababyeyi badahurizaho niba ari imirire y'abana niba ari imyambarire y'abana niba ari imisokorezwe y'abana niba ari imyigire y'abana cyangwa bakaba bafite ikindi kibazo cy'umwihariko bagiranye n'ikibazo batarimo kumvikanaho mu muryango ntabwo bakwiriye kwereka abana babo ibyo bibazo bafitanye bakwiye kubava imbere kugeza igihe ubwumvikane n'umwanzuro uri bumare gufatwa bakagaruka imbere y'abana bafite umurongo umwe bari buhurizeho ku bana babo niba ababyeyi bafatanyije muri uyu murimo wo kurera umwana azamenya icyo ashakwaho ariko niba se agaragarishije amagambo cyangwa indoro y'uko atemeye uburyo nyina w'umwana amurera akiyumvamo yuko nyina akabije cyane maze agatekereza yuko akwiriye gukora abikoresheje kumushyekenga no kumunezeza umwana azononeka bidatinze aziga yuko abasha gukora uko yishakiye ababyeyi bakorera abana babo icyo cyaha babarwaho ko ari bo barimbuye imitima yabo inama z'itorero ururimi ya kabiri paji 288 mu bakurambere n'abahanuzi paji 404 agasubi ka gatatu pdf ni paji 465 baranditse ngo yego rwose da ubutegetsi bw'urwa budashikamye nibwo butera biriya bibazo byo gutuma abana babo bakura banga imana ndetse banga kuba abanyadini bazima tugiye kurebera icyitegererezo ku mubyeyi eri utari ufite ubutegetsi bushikamye mu rugo rwe n'ingaruka byateye eri ntiyayoboye mu rugo rwe akurikije amabwiriza imana yatanze yerekeye uko umuryango ukwiye kwiba ntiyakurikije ntiyayoboye mu rugo rwe akurikije amabwiriza imana yagize gute yatanze yerekeye uko umuryango ukwiye kuyoborwa niyo mpamvu nababwiye ko igihe abashaka kuba ababyeyi bafite amahirwe yuko barimo kwibuka ukuri muri iki gihe batarama kumenya amabwiriza imana yatanze yerekeye ko umuryango ukwiye kuyobora ntibayobore
nabo basunikaga muri mugenzi gake babanza biga ibi yakurikije ubwenge bwe bwite babyeyi bayomara bakurikije ubwenge bwabo bwite bagakurikije inama zatanzwe n'ijambo ry'imana mugarukire uwo mubyeyi yirengagije amafuti n'ibyaha by'abahungu be kuva bakiri bato ntabwo abahungu ba eri bayobye ntabwo bangiritse bamaze kuba bakuru ahubwo bangiritse bakiri bato bataragera ku bugimbi bataragera ku ashwi yirengagije amafuti n'ibyaha by'abahungu be kuva bakiri bato akishuka yibwira ko nyuma y'igihe runaka bazaca akenge bakareka ibibi byabo ngo uyu mutego umugabane munini cyane w'ababyeyi bagwamo bumva ko abana babo babarekera uburenganzira babarekera ubushiti bw'isoni bwabo babarekera ubukubaganyi bwabo babarekera amagambo apfuye yabo babarekera ubukubaganyi bwabo iyi ngingo ndaza kuyigeraho bakumva ko abana baza bireka bamaze gukura hari ababyeyi bavuga bati natwe nuko twari tumeze imana yaradukijije tumaze gukorana bizabakiza ariko amahirwe wagize ntabwo ariyo abana bazaza muri iki gihe abantu benshi bakora ikosa nk'iri batekereza ko bazi uburyo bwiza bwo kurera abana babo buruta ubw'imana yatanze mu ijambo ryayo muri bibiri bashimangira ingeso mbi muri abo bana bagatanga urwitwazo bavuga ko ngo baracyari bato cyane ntibahanwa umwana wanjye aracyari muto mu mwihorere umwana wanjye aracyari muto mu mwihorere namara gukura bizashira nanjye biriyereka narabigize dore ko kenshi na kenshi imico abana bagira hari iyo bavukana bakomora ku myitwarire no mu maraso by'ababyeyi babo hari n'iyo bakira bamaze kugera hanze muri sosiyete kuba abana badahanwa kuko bakiri batoya ntibamenyereze kandi ngo batoze inzira bakwiye kunyuramo umubyeyi w'umugabo uri ahangaha umenye neza ko icyo ari icyaha gikomeye umutambyi yari yahuye reka dutegereze kugeza igihe bazakurira kandi bashobore kugirwa inama uko niko ingeso mbi zirekwa zigakomera kugeza ubwo zihinduka kamere ya kabiri aya magambo yarantangaje kugeza ubwo zihinduka kamere ya kabiri abana bakura batagira icyo babuzwa bakurana imico izababera umuvumo uzabakurikirana mu mibereho yabo yose kandi ishobora kuzagaragara no mu bandi nta muvumo ukomeye uba mu miryango uruta kureka urubyiruko rugakora ibyo rwishakiye iyo ababyeyi babonye ibyifuzo byose by'abana babo maze bakareka bakabareka bakishimisha mu byo bazi ko atari byiza kuri bo bidatinze abana bareka rwose kubaha ababyeyi babo bakareka kuzirikana ubutware bw'imana cyangwa ubw'abantu maze bakajyanwa mu buretwa bwo gukora ibyo satani yifuza ibikorwa by'umuryango udafite uburere bwiza bikwira hose kandi bigateza akaga abantu bikoranya umuraba w'ibibi byangiza ingo imiryango ndetse n'igihugu nk'uko makumyabiri n'abahanzi paje 141 agasubika kane kubera umwanya Eli yari afite ibikorwa byarushijeho kuba gikwira ku rutugu yari kuba ari umuntu usanzwe imibereho y'umuryango we yiganywe n'abantu benshi muri Isirayeli ingaruka mbi zo kwirengagiza kwe no gukabya koroshya ibintu zagaragaye mu miryango ibihumbi byinshi yiganye urugero rwe niyo mpamvu ababwiriza butumwa bagenzi banjye bayobozi b'imiryango bagenzi banjye igihe cyose noneho witwa kuri umuvugiramana ureberwaho wabishaka utabishaka ibyo waretse abana bawe bagakora ibyo waretse kandi uzi ko bidakwiriye umugore wawe akabikora umenye neza ko n'abandi indi miryango izabyigana wabyemera utabyemera kubera yuko iyo batekereza ko umuntu ari umubwirizabutumwa batekereza ko umuntu ari umukuru w'itorero cyangwa umupasitoro abantu babareberaho babyemera batabyemera
ingaruka mbi zo kwirengagiza kwe no gukabya koroshya ibintu zagaragaye mu miryango ibihumbi myinshi yiganye. Iyo abana baretse bagakora ibibi kandi ababyeyi bavuga ko bizera Imana, ukuri kw'Imana kuragawa. Ikimenyetso kiruta ibindi kiranga ubukristo bw'umuryango ni ubwoko bw'imico ikomoka mu mikorere yabo. Ndasubira muri aya magambo, ikimenyetso kiruta ibindi kiranga ubukristo bw'umuryango ni ubwoko bw'imico ikomoka mu mikorere yabo. Ibikorwa birangurura kurusha imvugo nziza cyane ivuga uburyo umuntu yubaha Imana. Niba bavuga ko bizera badakoresha umuhati wabo, badacogora, badakebakeba kandi bihanganye kugira ngo bagire umuryango ugendera kuri gahunda, ngo bibe igihamya cy'ibyiza bikomoka mu kwizera Imana, ahubwo bakaba ntacyo bitaho mu miyoborere yabo no guhaza ibyifuzo bibi by'abana babo, baba bakora nk'uko Eliya ndetse baba bakoza isoni umurimo wa Kristo kandi bakizanira kurimbuka ubo n'imiryango yabo. Ariko uko ibi bikomoka ku kutaba indahemuka kw'ababyeyi biba bikomeye mu buryo ubwo aribwo bwose, ibyo bibi byikuba inshuro icumi kurutaho iyo biba mu miryango y'abashyizweho ngo babe abigisha ubwoko bwe. Byikuba inshuro icumi iyo ari mu miryango y'abashyizweho ngo babe abigisha ubwoko bwe. Iyo bene abo bananiwe kuyobora ingo zabo bwite bitewe n'urwo rugero rubi bayobya abantu benshi, icyaha cyabo gikomeye cyane kuruta icy'abandi, kubera ko icyaha cyabo gikomeye cyane kuruta icy'abandi, gikomeye cyane kuruta icy'abandi, kubera ko n'inshingano yabo isumbiye abandi. Abakurambere n'abahanuzi paje 42 agasubiye kandi cyangwa se paje 465 imbere ya Bibiliya. Abakurambere n'abahanuzi niho bavuze yuko ubutware umubyeyi Eliya yari afite nk'umugabo mu rugo rwe bungana n'ubutware umukuru w'itorero cyangwa pastoro bafite mu itorero bayobora, ngo bagomba gukoresha uburyo bushoboka bwose, bagakoresha ineza, bagatanga inama, bakoresha igitsure, ariko ibyo byose byakwanga bagakoresha imbaraga zishoboka zose, ariko bakayobora bariya bana kandi bakabahana bababuza kujya idatunganye. Ariko ibyo ngibyo ntabwo bikorwa umwana amaze kuba umusore cyangwa inkumi, ahubwo biraba se w'abana igihe umwana akiri muto. Nibutse ikintu gikomeye, ntabwo bishoboka yuko uburezi bwose mama w'umwana ashobora gutanga kuva umwana akiri mutoya bushobora kugerwaho igihe urukundo n'igitsure cya papa w'abana kitagaragaye. Iyo mico ihama rwose ari uko urukundo rwa papa w'abana n'igitsure mu muryango cyagaragaye ko byose bakorwa neza kandi. Ingingo ya mbere y'umugabo abana, mu kumenyereza abana kuva umwana agisamwa kugeza ageze mu bugimbi no mu bwangavu, bisoreje ahangaha kubera ko bifite amakuru maremare cyane gukuramo duce cyane two kuvuga mu gihe mfite biragoye. Unyihangane tujye ku ngingo ya kabiri ivuga inshingano z'abana zo kumvira ababyeyi, naho ndayivugaho mu kanya gato cyane kubera yuko nk'uko mubibona amasaha yagiye. Itegeko ry'Imana rya gatanu nk'uko riri mu kuva 20 umurongo wa 12 uravuga ngo wubahe so kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Pawulo yandikira Efeso mu gice cya 6 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 we yaravuze ngo bana mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu, uko ari byo mujye mwumvira ababyeyi banyu, yongera ijambo rivuga ngo mu mwami wacu, uko ari byo bibakwiye. Umurongo wa 2 uravuga ngo wubahe so na nyoko. Yagarutse ku itegeko rya 5 ariko aravuga ngo iryo ni ryo tegeko rya mbere riri n'isezerano izina ry'Imana. Kubera iki isezerano ririmo? Ririmo ngo kugira ngo uramire mu gihugu
mu yandi magambo abana umugisha babona waba uwo kubaha imana waba uwo muri ubu buzima waba uwo kurama mu gihugu ntabwo igihe cyose birengagije ubutwara ababyeyi bafite ku bana uyu mugisha ushobora kuba isezerano ririmo kuramira mu gihugu ndetse n'indi migisha yose ari iy'iby'umwuka ndetse n'iy'iby'umubiri abana babikomora mu kumvira ababyeyi babo kugira ngo ubone amahoro uramire mu isi izina ry'Imana. Aha ndasoma amagambo yanditse mu bakurambere n'abahanuzi paji 204 agasubika 4 aho bavuze ngo ababyeyi bakwiriye gukundwa no kubahwa ku rwego undi muntu wese atagezaho. Imana ubwayo yabahaye inshingano yo kwita kuri abo bana baragijwe. Yagennye ko mu myaka ibanza y'ubuzima ababyeyi bazaba mu cyimbo cy'Imana ku bana babo. Niyo mpamvu umwana usuzugura ubutwara ababyeyi bafite ku mwana, uwo mwana nta mugisha na muto yashobora kuko aba asuzuguye n'Imana. Bityo umuntu utumvira ubutware butunganye bw'ababyeyi be aba yirengagiza ubutware bwe. Umuntu utumvira ubutware butunganye bw'ababyeyi be aba yirengagiza ubutware bw'Imana. Ye nabaha ubuhamya bw'umwe mu bantu bo mu muryango wanjye, simvuga icyerekezo cye kugira ngo hatagira umumenya, ariko umwana umwe yari umubyeyi yarashatse akora business bisanzwe, ariko nibuka igihe yasuzuguraga papa we. Papa we akamwinginga ati mwana wanjye reka gukora iri kosa. Aramwinginga ati have mwana wanjye. Umwana nubwo yari mukuru ari umudamu aramusuzugura pe ku muhanda abantu bareba, arikubita ahita ahindukira aragenda. Umubyeyi aramwinginga ati mwana wanjye reka mbabarira ariko iki kintu nguhindukire untere umugongo. Umwana aramusuzugura ari ku bitari igihe. Ibintu mfite uyu buhamya bwo mu muryango ni ibintu byabaye mu muryango. Uwo mubyeyi w'umugabo nta n'ubwo yari umukirisito yararakaye ibintu umwana wamukoreye mugira mu mutima, agira agahera gutya aravuga ati tu urakagira utya na gutya na ntuzongere guhera yumva ibyo wakoraga byose birangirira aha. Mbese umubabaro yari afite yawe umwaturiyeho. Ariko reka mabwire ikintu cyabaye. Akimara kuvuga ibyo bintu simba akazi uwo muntu yakoraga, ibintu byahise bihagarara. Imodoka yakoreshaga akazi ihita igwa. Ibintu byose yakoraga n'inyungu byose bihita bipfira rimwe, kuko yakoraga ibintu by'ubucuruzi ariko bipfa. Oya, aragenda nawe ahita afatwa n'ibintu by'indwara ajya muri koma, ibintu birayoberana. Yamaze iminsi itatu ari muri koma byarayoberanye, ibintu byose birapfa, yumva imodoka yaguye, yumva ibintu byose byahagaze, nyuma y'uko umubyeyi we yakoze cya kintu byarahaga. Abantu batatu bo mu muryango b'abapapa bamaze kumenya ibyo bintu, bamenye ukuntu umubyeyi ameze, barahagurutse bajya kumureba buri cyo bamukorera, batumaho papa we baramwinginga araza abasanga mu rugo rw'uwo mwana we. Bambwira ati mubyeyi turakwiye, dore umwana arabura amasaha make. Ati shimoni nzamba nta kindi yazize, ibyamubayeho byamubayeho nyuma y'ibyo wamukoreye akigera mu rugo rwe. Dore ibintu byose yakoraga byapfiriye, rimwe n'imodoka zaraguye n'ibintu byose byarashize, turakwingize shimoni nzamba bumura umwana. Ikintu cyitwa ubutwari bw'ababyeyi bwarantangaje bwati byabaye birebire. Ariko umubyeyi aragenda afata umwana mu mutwe, arangije imvugo yakoresheje amuvuma, aramuvumura, amusabira umugisha, amwaturaho umugisha. Ibi bintu nimwumve ko ari ababyeyi bakwitwa bifiteho ububasha gusa. Umubyeyi apfa kuba ari umubyeyi akwiye. Nyuma y'uko ibyo bintu biba, icyatangaje n'abo bagabo bari aho ngaho batumye papa w'uwo mubyeyi, ni uko bagiye kubona abona amaze kumwaturiraho umugisha wose, bagiye kubona abona yeguye mu babona ararebye n'inzara yaramwishe, bamuzanira akaji aranywa, aragenda ajya muri dusha arakaraba, imbaraga ziraza. Barambwira ati mwana wanjye haguruka ujye mu kazi,
ihirwe wari ubuze ugiye kuribona yaherejwemo ubwo aragenda arakora arongera abona amafaranga agura izindi modoka. Reka mbabwire yewe narumiwe, ibyo bintu mbabwira ni ibintu nahagazeho ntabwo ari ibintu banganyije. Umubyeyi akwiye, niyo mpamvu umwana usuzugura umubyeyi aba asuzugura Imana yo mu ijuru. Ubutware umubyeyi amufiteho bushobora kumugeza ahantu, ibyo nabibonesheje amaso ubwoba. Imana ubwayo yahaye inshingano yo kwita, aha baranditse ngo ababyeyi bakwiriye gukundwa no kubaha ku rwego ni umuntu wese atagezaho. Imana ubwayo yabahaye inshingano yo kwita kuri abo bana baragijwe, yagennye ko mu myaka ibanza y'ubuzima ababyeyi bazaba mu cyimbo cy'Imana. Niyo mpamvu twasomye amagambo avuga ko iyo umwana yumviye ubutware bw'umubyeyi, yizeye umubyeyi, akora icyo umubyeyi yamusabye, uwo mwana aba anigishijwe kwizera no kuba. Bityo umuntu utumvira ubutware butunganye bw'ababyeyi aba yirengagiza ubutware bw'Imana. Itegeko rya gatanu ritegeka abana kubaha ababyeyi no kubumvira gusa, ntiritegeka abana kubaha ababyeyi no kubumvira gusa, ahubwo ribategeka no kubakunda kandi bakabagirira impuhwe, bakaborohereza imiruho. Niyo mpamvu abasore namwe inkumi namwe babyeyi mugifite ababyeyi, ntugatuma umubyeyi wawe hari ikintu yize mu bushobozi bwose ubasha kubona uko umubyeyi yakwitayeho, ntugire icyo ubura mu bwana bwawe. Ugomba kumenyera umubyeyi ibintu bimukwiriye igihe uzi neza ko atabasha kubyiha. Mubwire ikindi kintu, ntabwo ari ngombwa ko umubyeyi ugomba kugira icyo umukorera, kugira impano nziza umugenera, kubera ko wabasha kuziha gusa. Akeneye kubona urukundo rwawe yaguhaye wongera kumugarurira mu mpano nziza, bakaborohereza imirimo, bakarinda icyubahiro cyabo, bakabafasha kandi bakabahumuriza mu zabukuru. Iri tegeko risaba no kubaha abagabura n'abategetsi ndetse n'abandi bantu bose Imana yahaye. Intumwa Pawulo aravuga ati iri ni ryo tegeko rya mbere ririmo isezerano, nk'uko mu Efeso 6:2 handitse ku Bisirayeli bari biteze kwinjira muri Kanani, yari indahiro y'uko bazumvira by'igihe kirekire muri icyo gihugu cyiza. Nyamara kandi iryo tegeko rifite ubusobanuro bwagutse bukubiyemo na Isiraheli y'Imana, ndetse ritanga isezerano ry'ubugingo buhoraho mu isi izaba itakirangwa mu buvumo bw'icyaha. Kubera ko amakuru kuri iyi ngingo y'abana urwego bakwiye kumviramo ababyeyi babo ari maremare, ngiye kubasaba mujye mu gitabo cy'Ibihamya by'Itorero volume ya mbere, mwige icyigisho cya 10 gitangira kuri page 332 muri hard copy, musome mugeze kuri page byibura 384 muri bwo mishinga umubyeyi afite y'umwihariko, murebe n'inshingano umwana afite aho buri umwe agomba gutangirira naha akwiye kugarukira. Ingingo isoza ni uruhare rw'ababyeyi mu gutoza abana kuruhuka isabato, nk'uko itegeko rya kane mu mategeko y'Imana ribivuga. Ryongera kwibutsa abagabo n'abagore n'abana wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora aba ari ukorera n'imirimo yawe yose, ariko wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe, ntukagire umurimo wose uwukoraho. Aya magambo muyiha agaciro, ni wowe ubwawe, ubwo uri umupapa cyangwa umumama cyangwa mwembi, cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uriwe. Ngarutse ku muhungu wawe n'umukobwa wawe, ntabwo ibi bintu bireba abamaze kuba abasore n'inkumi, birareba abakiri batoya ndetse na babandi bamaze gukura. Aha baranditse ngo Imana yatanze inama yatanzwe kera ku bijyanye n'isabato. Iyo Imana ivuga ngo wowe ubwawe umuhungu wawe umukobwa wawe
Imana yatanze n'inama yuko hakwiye kwitwara kuri ibi. Amagambo ngiye gusoma aboneka muri manuscript ya gatatu yo mu cya 854 aravuga ngo inzu y'Imana irahumanywa kandi abana b'abizera bemera isabato ntibayubahe, biruka ahazengurutse inzu bagakina. Aba ntabwo ari abasore n'inkumi, ni abana bakiri batoya, bagasakuza kandi bakagaragariza amatwara mabi yabo mu materaniro abera baba bahuriyemo kugira ngo basingize Imana kandi bayiramye mu mwuka mwiza urangwa. Ikibazo nababaza ni iki? Ababyeyi aho mwicaye mu miryango, wenda aho mwateraniye abari kumwe n'abana babo ni bangahe? Ese ankadoroma yabo ni gute barimo gukurikiranwa mu gihe nk'iki ngiki turi mu materaniro? Icyo ni ikibazo umuntu akwiye kwibaza. Ahantu hagombye kuba hera, ahagombye kurangwa no kwera gutuje, kandi hakaba gahunda itunganye, kubonera no kwicisha bugufi, mwumva amagambo ateye ubwoba, hahinduwe Babuloni nyakuri. N'ahantu haganje urudubi, akajagari no kutagira gahunda. Ibi birahagije kugira ngo byirukane Imana mu materaniro yacu kandi bikongeze umujinya wayo, bityo ye kuzanezezwa no kujyana n'ingabo za Isiraheli ku rugamba zigiye. Imana ntiyari gutanga intsinzi mu materaniro yabereye, tekereza nawe umuryango wawe cyangwa niba arawuteramira, ahubwo umwanzi wo kwizera kwacu yaratsinze. Ibyo byababaje Imana, umujinya wayo ukongezwa n'uko inzu yayo yahinduwe nka babo. Ikirenze ibintu byose, mwite ku bana banyu ku munsi w'isabato, ntimukabemerere kuyica kubera ko namwe ubwanyu muba muyica igihe mwemerera abana banyu kugenza batyo. Iki kintu cyarantangaje, kanacyo maze nkivugeho. Kubera ko umugabane munini cyane w'abantu bakunda gukurikira kuri platform, bakunda kuba mu miryango iwabo, n'abagabo bake n'abagore bake, keretse hari uzi imbere ya mikorofone akagaragara imbere ya kamera, bashobora kumenya gukaraba, bakambara imyenda myiza kurenza iyindi yose bafite igihe baje mu munsi w'isabato. Ntabwo ku isabato ari umunsi wo kwambara ibintu ushaka. Mu butumwa bwatanzwe volume ya kabiri banditse yuko mu cyigisho cyenda guheruka bavuze neza yuko ku munsi w'isabato abagabo n'abagore n'abana bakwiye kwambara imyenda myiza kurusha indi, ndetse imyenda itarambawe mu minsi itandatu igihe baje mu materaniro imbere ye. Namwe mu muri ni bangahe muri icyo kintu agaciro? Ni bangahe mwambika abana banyu neza kugira ngo abana bamenye neza ko bavuye mu zindi gahunda z'isi bagiye kubonana n'Imana isi? N'abagore bangahe, n'abagabo bangahe bitegura iki kintu bagategura imyenda myiza kurusha iyindi bagomba kwambika abana babo ku masaha? Kabone n'ubwo mwaba muri muteranire mu rugo iwanyu, cyangwa usanga benshi bambara imipira, abandi biyambariye amakabutura, abandi biyambariye uko babonye, bateze ibitambaro mu mutwe, abandi za menshi na bya bindi byo kwita umwanya kwawe bitagombye kugaragara imbere y'umuntu wese uretse. Reka dukomeze, ariko Imana itugire, dukwiye kwihana buri kintu cyose twivuga. Dukwiye kumenyereza abana kuza imbere y'Imana ku masabato bari smart, kandi abana bazi neza ko baje kubona na Data wa twese uri mu ijuru. Ntibitwa ko wenye kuko kenshi na kenshi niba inzu y'Imana niba mutembe hahindutse Babuloni kubera imyifato y'abana bawe, niba byateye umujinya w'Imana gukongereza iryo teraniro, wowe kwicara uzi neza ko uri imbere y'Imana kandi abadayimoni bakugose, ni ikintu cyo kwitwa. Ndimo gusoma amagambo avuga ngo ahangaha ngo ikirenze ibindi byose mwite ku bana banyu ku munsi w'isabato, ntimukabemerere kuyica kubera ko namwe ubwanyu muba muyica igihe mwemerera abana banyu kugenza, igihe mwemerera abana banyu bagakina ku munsi w'isabato, namwe Imana ibafata nk'abishe iryo tegeko, ntimwubahiriza isabato. Ndifuza ko dukomeza
nta nduru n'urudubi bikwiriye kubaho. Ab'umuryango bose, ubwo amateraniro arasoje, abantu bagiye kuza ku meza, ab'umuryango bose baza ku meza batuje kandi biyubashye. Induru n'amahane ntibikwiriye guhabwa umwanya ku munsi uwo ari wo wose w'icyumweru, ariko ku munsi w'isabatoho abantu bose bakwiriye gutuza. Nta mategeko atanga urusaku akwiriye kumvikana igihe icyo ari cyo cyose, ariko ku munsi w'isabatoho ntibikwiriye na gato. Uyu ni umunsi wera w'Imana, umunsi yitoranyirije kugira ngo kuri wo hizihizwe imirimo yayo yo kurema. Ni umunsi yejeje kandi uha umugisha, nk'uko biboneka muri manisikiribute 57 mu cyangwa 97. Aya magambo mwana yasanga mu tomo gatondo rimwe ya gatatu shapitire 29 kuri paje 226. Ndashaka kubasomera amagambo ngiye gusorezaho aboneka mu bihamya by'itorero volume ya mbere paje 342 agasubika kabiri avuga ngo: bana, Imana yabonye ko bikwiriye kugaragariza ababyeyi banyu, Imana yabonye ko bikwiriye kubaragiza ababyeyi banyu ngo babigishe kandi babahane, bityo babe rwabo kureba imico yanyu muzabibwira. Nyamara kandi nahanyu kuvuga niba muzakuza imico myiza ya Gikristo binyuze mu gukoresha neza amahirwe mwabonye akomotse ku babyeyi bubaha Imana, ababyeyi bacyangwa kandi basenga. Nubwo ababyeyi bahagarikira umutima w'abana babo kandi bagakiranuka ku bwabo, ubwabo ntibashobora kubakiza. Hari umurimo abana nabo bagomba gukora. Buri mwana wese afite umwihariko we agomba gukora. Aya magambo ababyeyi mugomba kuyasomera abana. Babyeyi mwizera, mufite umurimo w'ingenzi imbere yanyu yo kuyobora intambwe z'abana banyu ndetse no mu mibereho yabo y'iyobokamana. Igihe bazaba bakunda Imana by'ukuri, bazabashimira kandi babubahire uko mwagaragaje kubitaho ndetse n'ubudahemuka mwagize mukumira ibyifuzo byabo kandi mugacisha bugufi ubushake bwawe. Menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo. Bavandimwe bakundwa, nshuti z'umusaraba wa Kristo, nongeye kubaragiza Imana n'ijambo ryayo, nongeye kubinginga nsaba ababyeyi b'abagabo mwese mwumenye ko uruhare rwacu ntabwo ari inkoni, ntabwo ari ibitutsi, ntabwo ari igitsure gikabije. Tubasha kugera ku nshingano yo kurera abana bacu neza igihe tugaragariza urukundo abo twashakanye, kandi imvugo nziza, gushyira hamwe mu mirimo yo mu rugo, ndetse no kuyobora abana mu rukundo inzira bakwiye kunyuramo, dushyigikira umurongo ababyeyi b'abagore baba bakoresheje mu kurera no kuyobora abana, bizatuma abana bacu badakura cyangwa se igihe batandukanyijwe natwe batareka bya bindi bamenyereje, kubera ko ibyo ubigisha babikubonamo bigaragariza uwo mwashaka, babikubonamo bigaragariza w'abana. N'igihe bakosheje, ntabwo ayo magambo nayo yagezweho, ntabwo ugomba kubafata ngo uhanane umujinya n'uburakari, ahubwo uba ukwiriye kubanza kubicaza ukabereka amakosa bakoze, ugapfuka mukabasenya, ukabaririra, ukabereka uburemere bw'amakosa bakoze, ndetse bakumva baturira ibyaha byabo Imana. Warangiza n'igihano ushobora kubaha gitoya ukakibaha, ari kubereka yuko ari imwe mu nzira zo kubagarura mu murongo. Abana bazakura bagukunda, bazakura bishimira kuganira nawe, kandi ntabwo bazakenera kubitsa amabanga yabo abandi bana bangana nabo cyangwa abantu bakuru bo ku ruhande, kubera ko bagutinye, kubera igitsure ndetse n'ikizi koze ikinyarwanda nkoresha. Urwo ruhare rero nuramukurigize nk'umubyeyi w'umugabo, bizatuma umugore wawe abaho yumva yorohewe, bizatuma umugore wawe
amenyereza abana imico bakwiye kugira kandi imico itunga, bizatuma abana bawe baba abana bakunze Imana, baba abana bafite imico myiza, baba abana bakunze ibyo nawe ukunda, ariko kuri ariryo jambo ry'Imana, ariyo muco, ariyo mico mbonera ndetse n'ukira, bizatuma berera abana bagenzi bawe imbuto, kandi aho bazagenda bajya igihe batandukanyijwe nabo bazagaragaza imico myiza bakomeye mu muryango wabo, kuko umwana ntabwo ashobora gukora ibyo yihimbiye, akora ibyo yumvise, akora ibyo yabonye, akora ibyo yamenyerejwe mu mibereho ye myiza. Mpamvu abana bakunda gukura bakananirana ni uko baba barakuriye ku kintu kimeze nk'igitsure n'inkoni nyinshi, kandi bakabona abababwira ibyo bababwira ntabwo bibabusaba umuhungu. Umwami Imana bakomeze kubana namwe, kandi Umwami Yesu atubashishe nk'ababyeyi babo, abagabo n'abagore, kumenyereza abana kubana n'Imana, kumenyereza abana gusenga, kumenyereza abana kwiyigisha ibyanditswe byera, kuko nibwo bazakura bazi umumaro n'umusaruro wo kubana n'Imana mu ijambo ryayo. Ibyo nibyo nakwisabira, kandi ibyo nsaba iteraniro ryose mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Munyemerere aho muri, duce bugufi dupfukamye, dusabe Imana umugisha. Data wa twese uri mu ijuru, Mana yacu kandi mukiza wacu, izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro. Ngushimiye cyane ko yoboye ibyigisho byatambutse kuva mu gitondo, kandi umugaragu wawe ukambashishije kugera ku musozi w'icyigisho twari turimo twiga. Icyubahiro ni kibi cyawe. Mu magambo twize kuva dutangiye isabato ku mugoroba, twasanze rwose abenshi twarashatse tutazi amahame y'ubwami bw'Imana twajyaga gukurikiza turera abana, abandi bakomeje gushaka bataramenya icyo kintu, n'abatangiye kugisobanukirwaho gatoya, kenshi na kenshi usanga umwanzi yabarushije imbaraga, bakisanga bayoboye imiryango yabo, batanze uburere bushingiye ku by'isi isaba, bigatuma umuvumo urushaho kugenda ugera ku miryango wo kugira ngo bahabwe umugisha. Niyo mpamvu nkinyize muri aka kanya, Mwami Imana, tutubabarire ibyaha byacu. Kwangirika kose abana bacu bagize, biturutse ku bumenyi bukeya twari dufite, biturutse ku mico idatunganyire twari dufite, biturutse ku makuru make twari dufite, biturutse ku kwibwira ko dushaka kubagirira neza, byaba ari ukubatetesha, byaba ari ukubaha ibyo bararikiye, byose bitubarire. Natwe ubwacu ababyeyi twarangiritse bikomeye bitewe n'aho twavutse. Udukize kwangirika dufite, kandi uduha ubwenge buvuye mu ijuru, utwuzuze Mwuka Wera, ngaha hari ubwo icyicaye ku ntebe y'imbabazi, ibyo twangije mu burere bw'abana bacu bibashe gukosora, kandi imico abana bacu bamaze kwakira idukomotseho, ikomotse ku cyitegererezo twabahaye, tukaba dusanga ijambo ry'Imana riyigaya, tukaba dusanga ijambo ry'Imana riyiducyaha. Mwami Imana, ufite ubushobozi bwo kuduhindurira abana, baba ari abakiri bato n'amaze kuba abasore nini, usanga abo bana ubagenderere. Mwami Imana, udukiza abana iyo mico bamaze kwakira kandi yangiritse, maze kubw'ubuntu bwawe ababyeyi tubashije kuba icyitegererezo cyiza cyabo mu gihe dusigaranye tukiri mu isi, abakiri bato tubashije kubabera urugero rwiza, kandi natwe tubashije kugira umwete mwinshi wo gucukumbura no kwiga icyo ijambo ryawe risaba, kugira ngo twe kuba nka Eli, ahubwo tubashe kuba ababyeyi beza bayobora dukurikije icyitegererezo cy'ijuru. Isabato itubere y'umugisha. Abigisha basigaye imbere uze kubana nabo kandi kandi kubera ko ari bice cyane twize mu by'ijuru ridusaba mu mirere y'abana bacu, Mwami Imana, tubashe kugira umwete wo kumenya ukuri, kuko ni inshingano iri hejuru y'izindi zose dufite, kugira ngo ubwo uzagaruka tuzanezeranwe n'abana bacu ubwo tuzagusanganira, tugatinyuka kuvuga imbere ya Data wa twese ngo turi hano n'abana bacu. Imbozo zibe ku bagiye gushaka, ubashishe gushyira ihame imbere, kandi imiryango yagendereye na Satani, urukundo umugabo yagombye gukunda umugore rukaba rwarangiritse, wongere Mwami Imana ufashe iyo miryango kugira ngo yongere igire ubumwe, yongere igire urukundo, kugira ngo n'abana babo babashe kubakuraho icyitegererezo cyiza kandi kiboneye. Ngaha amahoro utanga abe kuri iri teraniro, abe ku buyobozi bw'ino platifomu,
abateguye iyi gahunda ubahire kandi ubahe umugisha, kandi kubw'ubuntu bwawe uduhe ubwenge, utwuzuze Mwuka Wera, utubashe kumvira Imana muri byose, kugira ngo tuzabashe kuraganwa n'abana bacu ubwami bw'Imana. Ibyo ni byo nisabira, nsabira n'abazakurikira iyi gahunda bose, n'abo twateranye muri iyi sabato, mu izina rya Yesu Umukiza wacu. Amen.